That's it for my people. Twagarukanye noneho n'undi muntu mushya. Ndi kumwe n'umusore hano mwese mukunda cyane Karim. So turakoresha amazina yiwe nk'ibisanzwe kuko turi mu kiganiro. Yitwa Didier, umeze neza? Yego, umeze neza. Amazina yawe mu bisanzwe yose hamwe nangahe? Ukurikije ubundi ayo nahawe n'ababyeyi ni abiri. Didier Kamanzi andi nyine nayo mu kazi. Kamanzi, umeze ute muri buno buzima buri hano hanze? Ukurikije ukuntu hano hanze hameze, tunyuyemo muri make ukuntu ibintu bimeze, dukurikije n'ukuntu tukuzi. Kamanzi ameze neza nyine, nta kibazo afite rwose. Kamanzi, mu buzima busanzwe ukora iki? Ni sinema, ahanini mbarizwa muri sinema, ubundi nkakora bino, ndi mu artist designer, ibintu byo gushushanya, ese bijyanye n'ubugeni. Ibintu byo gushushanya nabyo bikora? Mu busanzwe ngiye nari nkuzi muri sinema. Sinema umazemo igihe kingana iki, cyangwa se watangiye ryari? Ukurikije igihe watangiriye n'igihe ugezeho, niye experience watubwira ugezeho muri ino sinema? Sinema nayitangiye muri 2012, ubu urumva imyaka amazemo ni myinshi, ni hafi 19 gutyo. Yego, nayigiriyemo experience cyane, hari ibyo nungutsemo bijyanye n'imibereho, ubuzima. Yego, mbese iri mu bintu bintunze muri make. Of course, uvuze ko buriya sinema yatunga umuntu. Yego. Akenshi ku bahungu mwebwe nta challenge nyinshi cyane nigeze numva mushobora kuba mwahuriramo muri ino industry ya sinema, ariko abakobwa bavuga ko kugira ngo binjire muri iriya sinema hari ruswa nyinshi baba batanze. Ibyo bintu urabizi ukurikije niho aka kazi ukora? Ibyo bintu hari amakuru waba ubifiteho? Yego, njya mbyumva. Ku bakobwa ruswa ijyanye n'igitsina mbyumva, ariko ntawe ndumva ngo yabikoze cyangwa se bamushize muri proje runaka kubera ko yatanze iyo. Ntawe urakwibwira ngo njyewe burakundi muri buriya proje wenda nakoresheje buno buryo? Oya, ntawe urabimbwira. Ese ushize no mu bwenge, urumva ari uwabikubwira? Hano hanze hari abakobwa bacanye akaza kukubwira ati njyewe hariya nabaye muhasira, kandi iyo nunkinishe akabikubwira nyine ugahita wumva ukuntu ibintu biteye. Kamanzi, niyihe filimi wakinnyemo wumva buri gihe nyine ubuhoro ufite filimi zo kongera kuyireba? Ni filimi natangiriyeho yari iya kabiri. Urebye iyo filimi ni nayo yampaye izina, ni nayo navuga yatumye ngira izina menyekana vuba byihuse. Kuko icyo gihe nayigiyemo ndi umuntu mushyashya ntazwi, ariko kubera ukuntu yakunzwe nanjye mbyungukiramo. Ni filime bita Rwasa. Rwasa nakinnyemo ndi umupolisi. Bituma menyekana. Na challenge wahuye nazo ugisohoka, wenda utuvuge ngo hari igihe ukina rori ugasanga nyine abantu baragufata muri iyo. Exactly, ni nako byagenze. Uburyo nayikinnyemo nyine abantu bambwira ati wabikoze neza, barashima. No, muzima busanzwe abantu bakajya bambaza se muzima busanzwe ubundi ntabwo uri umupolisi? Na n'ubu hari abakibimbaza se ubundi wowe ni ahantu ujya bakikanga muri nkabaniyeko? Kubera n'ukuntu mba ntuje, ni umuntu utuje nyine, bakagira ngo wenda ndiwe. Nababwira ntabwo ariko bimeze, nakutinze ibyo wampaye nyine. Hari abantu hano hanze bazi ko akazi umuntu akora wenda hari ahantu kaba gahuriye cyane nawe, ariko buriya mujye mutandukanya ibintu. Iyo umuntu ari imbere ya kamera aba atandukanye cyane n'ukuntu ari mu buzima busanzwe, kuko nyine uba uri umwakiteri ugomba gukora ikintu script ivuga. Si cyo rero tubabwira, mu buzima busanzwe ufite umugore? Nta mugore mfite. Uteganya kuzashaka umugore? Nk'abandi bagabo, burya umugabo wese aba afite izo nshingano. Nka ryari ugereranyije wenda ukurikije plan zawe ukuntu zimeze, ubona nyine wifuza kuzabana
no wita urubavu rwawe ryari burya ibyo bintu sinjya mbisubiza kuko buryo umuntu arapanga n'Imana igapanga Nkubwiyeti neza kukupanga ya bitewe n'ukuntu umuntu buryo umuntu agira uko yitwara nyine ibyo ni intego mfite nimara kuyigeraho ya muzabona ribaye nyine noneho ha hari ikintu kimwe njya nkunda kubaza abantu nyine baje kuri ino channel yacu nkunda kubabaza ati se ubu buzima buri hano hanze cyangwa se experience wagiye ukura hano hanze yagufashije iki se cyangwa se yakwigishije iki yanyigishije uburyo ngomba kwitwara cyane cyane ku bantu buryo hari uburyo ubana n'umuntu cyangwa se n'abantu wibwira ko muri kumwe koko kandi atari byo ari ukuntu nyine umuntu agira atya akakwiyereka icyo gihe aba ari kukwigisha nyine ukamenya uburyo witwara ku bantu uburyo icyo kintu iyo kibashije n'ibindi nta kikunanira ubuzima nyine burakomeza abahanzi bo mu Rwanda urabazi abenshi ni uwuhe muhanzikazi wo mu Rwanda ufana nyine ku buryo uvuga ati uyu muntu ndamufana pe ibintu akora wenda utubwire nk'ibintu bibiri bituma ufana uwo muhanzi muhanzikazi wo mu Rwanda nyine wavuze umuhanzikazi ntabwo wambajije se ni muyihe ntuza muhanzikazi nyine muri music cyangwa sinema cyangwa se oya muri music ya burya nkunda uriya mukobwa ita Alyn Sano aririmba neza yandika neza afite voice nziza ya ese bihangano bye ni perfect kuri njyewe ndamufana cyane Alyn Sano aramutse amenye nyine nyikwenda umufana urugero ugasanga nawe aragufana muri sinema niwe yafana mwabyifata mwote ya birumvikana byaba ari ibyishimo nyine byashimisha byashimisha cyane muhanzi hano basanzwe b'abagabo cyangwa se b'igitsina gabo ni uwuhe muhanzi ubona nyine ukavuga ati uyu nguyu wenda ibintu akora biramubereye buriya reka nkubwire nk'urugero muri ino sinema hari igihe baguhereza nka role ukabona nyine ntago ifite ingano uriya muntu sibyo hari nanone igihe umuntu ashobora kuba akora ikintu ukabona ikintu ntikimukwiriye ariko hari n'igihe umuntu akora ikintu rwose ukabona ni ike nibye nta handi hantu aciye ya buriya uramutipe Bruce Melody ni umuhanga umuhanga kandi nkuko bajya bamwita nyine munyakazi azi akazi ari talented wa muntu ushobora no kumwandikira niyo yaba igishinwa ari ihiringa akabikora ya no muntu yagiye mu artiste ubone yero uzi ibintu nka biriya bikurimo uri mu artiste we ntagashakisha kandi niyo mpamvu ibintu akora byose biba success ko aba yabihaye umutima we imbaraga ze zose ya mu buzima busanzwe ikintu bigeze gukora nyuma ukaza kugitekerezaho ukavuga iki kintu narogereza cyangwa se ukicuza kwa nyine ukabona utari ukwiye kugikora ni nk'iki byari ya bo navuga wenda ni kote yo mu rukundo nize kundi umukobwa mwire kuraho pe ni bimwe nakuvuga nakubwiraga nyine ko ku isi twiga nyine naramukunze bo ntazi ko afite umusheri yarabimishe nawankunda nyine ko yarabinyereka ko ankunda tumaranye igihe ariko kitari kinini ya ariko nyuma nza kuvumbura ko afite umusheri kandi babana kandi wari umaze kumwishyiramo nayimaze kumwishyiramo of course so icyo kintu njya nkiregreta
ariko buriya sinkunda no kuregreta cyane kuko ari ibintu bibaho kugira ngo umuntu yige nyine ni igiki wigeze gukora umwana mutoya wibuka ubona nyine ubwasishije nyine njye wagikoze umwana muto ya ndibuka nigeze kureba filme ya Rambo njye nari mfite imyaka yari irindwi gutyo bari kumanuka mu mitaka nyine ya gisirikare noneho mfata umutaka usanzwe noneho nurira igiti njya mu bushorishori hejuru fata wa mutaka ndawufungura n'imvura yari igiye kuba icyo gihe noneho nkufunguye kubera umuyaga undusha imbaraga wa mutaka urancika nyine mbura ekilibre nyine mfata ishami ndariswata naramanutse ngenda nkikubita mbese urebye ni Imana tu Imana yandinze nagenda nikubita ku n'ubu mfite inkovu hano iki ni ishami rya nkuboye nagenda nikubita ku mashami antangira ngo hasi ko hari harehare ariko urumva iyo manuka direct wari kuba wanapfuye ntago Kamanzi yaba akiri urumva rero ubwana nyine burashukana ntiwumvaga ko uwo mutaka ndi buryo umunyenga nyine nk'ibyo nabonye muri filimi none se ujya ujya gusenga yego yasenga nyine nari mu cyumweru asenga muri iri dini njye nta dini ngira nta dini Kamanzi agira murumva abakunzi ba Kamanzi nta dini agira gusa navukiye mu ba gatulika ni naho nabatirijwe nkiri umwana none se Bujumbura niho navukiye nabaga Bujumbura naho wasengeraga ya kurira muri iryo dini ariko uko umuntu akuze nyine ugenda umenya icyerekezo nyine naje gusanga nyine Imana ni imwe hano hose wasenga wasenga none se uramutse udakina filime ukaba ubutane n'uwo ma batugeza umwe atiste ukaba nabyo utabikora ni igice kindi kintu hano hanze wakora ariko ndumva nageze no kubona kino mipira nyina umukino bita rugby cyabyibagiwe kandi wasanga regaburiya ntabwo umuntu agufana wenda muri filime gusa wasanga n'abantu bareba iyo oya hari n'abafana muri buriya mukino nyina none se ni ikihe kintu kindi wakora uramutse atari filime cyangwa ibyo byose yaburangiye nzi kwiadapta mu bintu byose akazi kose wama cyangwa wanyereka ngo bikorwa gutya wagakora birihuta cyane yego ijambo depression urarize yego niki watubwira ku ijambo depression ni mu gihe nyine ufite agahinda gakabije warenzwe n'ibintu byakurenze nyine uri mu bibazo niki nyine ubona wowe ni igiki wowe ubona ukavuga ati ngira iki kintu kimbayeho nanjye nagira depression cyangwa se iyo depression nyine bantu bavuga nyine ko ibaho kuko njyewe ntabwo ndagira ntakubeshye ntabwo ndagira ikibazo ngo kindenge ku buryo njyewe depression ngo numve ko nyine mfite ako gahinda gakabije ariko bibaho njye nemera ko bibaho hama ubwo ngubwo wowe ni ikihe kibazo cyangwa se ni ikihe kintu wahura nacyo cyatuma ugira iyo depression ya navuga ibintu bibiri icya mbere ni ukubura umuntu wakundaga mbura nabyo bitera depression cyane kuko kubyakira biragora icya kabiri ni ukubona ibintu byanga wabitaye imbaraga zawe zose ariko bikanga kandi bikaguhombya mbese muri make wabishoyemo wagize mbese nabyo kubyakira ugahomba buri gihombo nacyo gitera depression cyane none se kamubaze ibibazo nka bibiri kugira ngo dusoze
ariko mbikubajije ni ryari umva cyangwa se ubona uramutse ufite amafaranga menshi menshi afatika njye kwitishamo ibintu bibiri ayo mafaranga wayashora muri filime cyangwa wayashora muri business wenda yindi turunaka tutavuze ya uramutse ufite nka miliyoni nka 15 cyangwa se nka 20 wayashora muri filime cyangwa wayashora muri business yindi sanswe ya icyo kibazo benshi bakunda kukimbaza ari n'abambaza ese kuki udakora filime yawe utagira channel yawe utagira ntago kuba umuntu abarizwa muri sinema cyangwa se twese kwita ujya muri sinema ntago twese twabikora ibindi ari indi mirimo umuntu yakora ubundi ahanini ngiye sinema na nayigiyemo atari ibintu nkunda nayigiyemo mu gihe nari ndangije kwiga kazi karabura nyine nyiri umusore muto muto nyine ya abantu bakajya barambwira se why not wazagiye muri ibi bintu ko byakubera ku rundi ruhande njye n'umuntu wagiraga amasoni cyane nkaba neza si ibyanjye wayibona arakuze ari si ibyanjye sinabishobora ariko iteka bakambwira iti bagahora bambwira bya bintu nyamara ibintu byakubera byakubera rimwe bambwira nyine casting isenze casting ibyari byo njayo ibizamini byose bamaye ndabitsinda bama narore principal undi usanzwe ngiyo gitangira ngo bakugira ngo mufigira niki ya mbona bimpemba bigumamo gutyo rero urumva kuba nagiyemo atari ibintu nakundaga ubu nzi na experience kubera ko mbibamo cyane bitewe n'ukuntu nizi mbona ntago nashora muri sinema intege ukurikije intege nke zawe ntago washora muri sinema ijambo rimwe kuri iri noti tatuwaje kuko iyi tatu rero ya ni iy'aba rugby man ubundi uriya mukino nyine nyine wa rugby na muntu cyo kubwira yuko nyine akubona mu yindi sura akurikije ko ufite iyo tatuwaje ya hari ababivuga ariko nuko baba batabisobanukiwe ariko ngusobanuriye iyi ntuza kino kintu kiri filozofike kirajimije bisobanura inzira y'inzitane ya mu buzima ikintu cyose uragiharanira ngo kigere uravunika nyine urabona hano bagushizemo hano kugira ngo uzabone ahantu usohokera urabona ko bigoye nyine bagomba kuhashakisha n'aya magambo ni slow but sure sobanura nyine niyo ngendo yanjye ntago mpubuka mu byo nkora mu byose mbitekerezaho kugira ngo igende neza nyine nubwo byatinda ariko nkabikora neza Kamanzi naho iki cyo ni izuba urumuri ni ugukorera mu mucyo Kamanzi Didier urakoze cyane kuza kuri YouTube channel ya Patience TV show mwibuke gukora subscribe like share and comment so iki kiganiro tugikoze dutuje na biganiro byose twabikora turi abasazi kwese ko turi kumwe n'umuntu utuje nawe so hey guys mufane ibintu bye kandi mumukunde cyane hama rero nanjye munywerere ibyo byose basabye deni nabo nzabarema kubereza ibintu byose mushaka murakoze cyane nzagarukana n'undi muntu rero Kamanzi sezera abantu bacu ya murakoze cyane kandi nishimye ubutumire bwanyu murakoze kubinumira ikindi gihe muzankenera ndahari ndabakunda mwese kandi mukomeze mushyigikire ibyo dukora turacyababikiye byinshi kandi byiza ya murakoze cyane nshimiye cyane umukameramani uri inyuma y'ino kamera so thank you ubundi bye bye turabakunda.